Reka nongere mbasuhuze rero mwese mwese nshuti bakunzi b'ikiganiro amakuru yo muri karitsiye ni ikiganiro cyagarutse kongera kubasusuruza hirya no hino aho muri mbabwira nti mubanze mukande subscribe hanyuma mukore comment mukore share hanyuma ikiganiro mujye mukibona buri munsi kandi mugire n'icyo mukivuga tujye twiganirira turi muri karitsiye gye nitwa Yohana umubatiza ndo umuntu wanyu ubwo ndavuga abari mu bihugu bitandukanye uko mureba izi video uko mugenda muzifungura muzi hagaciro rwose bigenda bidufasha kugira ngo tugere ku biganiro byinshi niyo nkunga giye mbasabye yonyine niba ufite na mushuti wa mubwira uti kanda subscribe hanyuma tugende tugendane aha uyu munsi rero ndasuhuza abagashoboye abagashoboye na gatama n'abatagashoboye ariko duhuje binywera gafanta namwe ntago mbasize aha tugiye kuganira muri karitsiye rero turimo ni karitsiye y'Iremera Yiremera ahantu bita kwikaro kwikaro abahazi neza ni mu migina hano hafi na stade imbere ya stade amahoro Iremera uyu munsi rari inkuru mbazaniye ni inkuru iryoshye ni inkuru gusa abantu mukunda kugira icyaka ntimuyirebe kuko ishobora kubatera icyaka gikabije kikababera n'icyorezo tujye kuganira n'umugabo umwe n'umugabo witwa Ngirumpatse Emmanuel n'umugabo yaricaye umwaka wose mu buzima bwe arya ibiryo bye byiza iyo yabonye akanyama ariko ngo birangira afite icyaka nuko uvuga ngo rero yanyweye ikinyobwa cya Skol imyaka yose ishize kuva Skol igeze mu Rwanda arabidusobanurira ariko icyaka cyanze gushira hanyuma aricara arabitekerezaho neza arangije afata urupapuro arirwandika yandikira uruganda rwa Skol yandikiye Skol amagambo yandikiye ndayanyuramo mukanya ariko nawe araye twibwira tujye kureba rero igitekerezo cyaje gutese yabayeho gute yabanye na Skol gute kuki yatekereje kuyandikira muri impera y'umwaka ibyari bikubiye muri ibaruwa nibyo yagiye kudusobanurira murimo mureba hangaha ibaruwa rwose yanditse iriho pour reception na Skol yarayakiriye nawe arayisinyira yishyiraho umukono atariko rwose nubwo impera z'umwaka zibaye Skol niyongere inyibuke kuko ibintu birakaze ubu ngubu kumbuga nkoranyambaga zose nyinshi hano mu Rwanda hari gutembera ibaruwa ya Emmanuel iyi baruwa dusubire banzu yitubwireho abariyo twiganiriraho ire baruwa nange nabibonye nabaje banyandikira ikugarukira eh banyandikira ngo gusiga usabiriza nge nago nzasabiriza kandi usaba uwe nago basaba no uwe wari wawe Skol ni yanjye uyu mupiruzi imyaka mumaranye natse umwaka mushya mu buzima bw'abanyarwanda kwa umwaka mushya ni ibintu bisanzwe na Noheli n'ibisanzwe wandikira ubuyobozi bwa Skol wakaga umwaka mushya unabashimira ko bazanye ikinyobwa ikinyobwa gusa se ubwo n'uburyohe ubu ni uburyohe noneho uzi ko ufite ibigo byiza ufite Skol ukanywa ubusa n'uburyohe hanyuma umuntu afata mu moto kubera ko ntanywa niyo mpamvu nari kubyibuka nawe tubwire muri ibaruwa yagiraga iti natangiye mvuga impamvu gushimira wandikira umuyobozi wa Skol mushimira mwifuza umwaka mushya muhire nifuza abakunzi ba Skol n'abamwe ba Skol ariko burana n'abanyarwanda muri rusange ntabwo ariko nagize n'abanyarwanda ubundi n'abanyarwanda bose mbifeje umwaka mushya muhire na noherinze umwaka mushya muhire yego hanyuma bigeze ku musozo mu gikagisoza ashyizeho nyine kuko navuze ko Skol rinera akabanyabuneza urumva kuba ngubu bwanwa bwapfutse umuntu kandi koko birebe kuko urabona nase nyine nayo kwiyogosha nganye nkagira ubuse do kandi ngo bwapfutse umuntu kubera na Skol naheruka ni icyaka na Skol reba do kujya kugwanda no kubanza ngabayiro bwanwa ariko ubundi mbere iyo nyifite bwanwa burige bose uzabije uzasanga bwa yabaye nkeya mwa Skol Marti kandi ngundi nini si ngundaho dupeti ngewe kwa kundi bagereza dutoya kujya utanga dutoya twinshi na urabona nago ndi mutoya nago ntajya kunywa nago ntajya kunywa kano gato kandi burye nukuri fata kandi ngomba kurishimangira ndarifata umva nuwaza akafata kisi kire kufasha ikintu kazo gakata intoki mba ndifashe gura nyina nibyo bita kurishimangira nyina ndifashe ndifashe icupa ndarifata nyine ngumva ko ndifashe kumva urarifashe cyane
hanyuma kuki iyo umuntu ari kurisoma arebaho iyo umaze gusoma kuki ureba kwicupa kurebaho rero ureba isigaye mu kungana ariko kenshi bara kurebaho bivuga kuki nako buri cyane ubwo biryoha oya nako ya bira kenshi ndebaho iyo nafite amafaranga iyo mza faransi njye ndebaho oya nako urandebaho iyo umaze gusoma uhita ureba higeze kubura mba ncunganirwa n'amasambuga ndayindi ndagira gute ariko mfite amafaranga nta kibazo ntago ubuze bajya kureba higeze kubera iki urakomeza ukanwa oya ntago ntago ndeba kimwe nkaburiya no mukabari nshaka kujyanwa inzoga nkishyura nta kibazo.